ejo itangazo rya ikipe ya Real bazakina barimo barasaba CAF mu byukuri yuko bakororizwa uno mukino ntukinwe kuri wa gatanu nkuko itariki gahunda imeze kuri ibibazo twagarutse ku munsi w'ejo by'ibiza ariko nibya buje Lyon Sport guhaguruka ngo igende kuko nta na Lyon Sport irabona itangazo rya CAF ribuza ku kudakina cyangwa rihagarika uwo mukino ingingo ya 11 y'aya marushanwa iha CAF uburenganzira bwo kugira icyo yahindura ku gihe umukino uri bubere igihe icyo ari cyo cyose nta interval igihe icyo ari cyo cyose ariko niyo yonyine ibifitiye ububasha ni ukuvuga ngo hari ibyireba sibyo iyo ubwo bubasha itari yabishyira mu bikorwa rero wowe ukomeza gahunda yawe icyo ni icya mbere amakuru ava hari yavuga ko kuba harabaye ibiza n'isanganya muri Libya ibyo birahari byarabaye byinshi ndetse bibi cyane ariko patikiraho Rayon Sport igomba guhura n'uyu nguyu ho hari ubuzima Rayon Sport imaze kugera Bengazi voilà maze kwagera bageze Bengazi yego hari ubuzima very good nezo shamfurusise washatse furusise yacu tuka ubushaka furusise yacu twumve igerageza kubitire urebe niba twabona ifurusi yacu itubwire ubwire kumwe na ekipe irabifite so kugeza uyu munsi rero kitari cyaba ubwo kiba kitari cyaba nyine ariko yari yarimbye cyane ngagenda nkufite ifurusi turi urebe foto ye neza yego uwo muntu ndi boss ariko se mwebwe ya furusi nyine none se nubona sawa kabisa ya furusi sawa kabisa ni kwera yaje kurundi rwego ibikapu bishaka ko nazagaruka Jari kumeze gute? Ndana niwe bya hatari. Ko mwihusera aho hantu ko ari nka Kigali Rubavu. Amasare ga 20 na hantu. Ntagara ahantu hagufa ariko none si kure cyane ikibazo urumva urugendo rwose taruhutse. Gutegura urugendo bwabyo biravuna no kugenda urugendo rungana gutya ntagara ikintu cyoroshye. So ubu turavugana mwamaze kugera Ibengazi. Twamaze kugera Bengazi ngira ngo wenda hari n'amavideo mato ubwo bakurikiye BNBF mu mwezi bagenda bareba ubwo niba Katarahari tayari yambaye n'ishapure niba ari tayari yakwereka twamaze kugera Bengazi ubu ngo kabisa turimo turinjira muri bisi abakinnyi bamaze kugera muri bisi mu kanya rero ubwo ngubwo turagiye kwerekeza kuri hoteli ntabwo turasohoka muri aeroport yangaha Bengazi ni igihugu ubona ko cyashigishwe kabisa n'intambara ku buryo bugaragara akaba rero ahangaha muri Libya twamaze kuhagera hari delegation abantu nibarabo muri ekipe simbizi ariko baje kwakira ekipe ya Rayon Sport ubu ngubu tuvugana rwose abakinnyi barazamuka muri bisi video iyo nyifashe none ahangaha abantu barimo barinjira muri bisi abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport berekeze kuri hoteli urabona ko bariteguye nabonaga abafana bake cyangwa abantu bake wenda banga kuri aeroport batwereka bati murarya bitatu namwe muratsindwa bitatu ubwo ni ikikwereka ko mbere na mbere ngira ngo niba wari no kumbaza umukino uhari cyangwa ntuhari ni ikikwereka yuko mace irahari kabisa kuri wa gatanu mbere yuko mbikubaza mwahageze biragaragara ko ni ku manywa mumanuka ku kibuga cy'indege ubona ari umujyi umeze gute nyuma y'inkubi iri umuyaga Daniel yahaciye mu minsi ishize sinzi nimba nahangaha Bengazi yarahageze ariko ni ahantu ubona h'ubutayu ni ahantu wenda kereka niba umujyi ari ku ruhande wenda ntarebaga wenda bitewe nabonaye nicaye hari ishusho y'ivideo nayo ubwo iva nayo yayereka ubwo abanyarwanda n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport by'umwihariko bakaba bayibona kuko ubwo hari ibyo usobanura umuntu akavuga ati se wenda kukina byibonera nanjye ngo mbe nabireba abantu iterambere ryaraje YouTube irahari
abantu bashoboka kuba bajyo bakababibona na hantu ubona yuko ameze nka hari ubutayu ntago bushyira ari bwinshi cyane ko nabonaga dobese 2023 bara provenda y'ibindi bihugu cyo tujya mu byabarabu cyangwa se byo mu burengerazuba bwa Afrika hari naho ugera bari muri 48 26 ntago gakabije ariko ntabwo ari umujyu uhambaye ntabwo ahantu hambaye cyane anga Bengazi urabona winjira ku kibuga cy'indege indege zimwe na zimwe zinambara indege zimwe na zimwe zagiye zangirika amamodoka yagiye yangirika kubera intambara ntabwo ari umujyi wavuga yuko hambaye cyane sidike ku buryo bantu bavuga ngo ni umujyi wavuga gutembera n'ahantu ubona yuko nyine ibyo bibazo si wenda byo gusohoka mu ntambara ibyo bibazo by'ibiza nabyo bagiye bahura nabyo ubona yuko byashegeshe cyane aka gace ka Bengazi. Sidike mumbarize nyuma y'urugendo rw'amasaha 20 abakinnyi bo bari bugiye mu kibuga bameze bate Mzee Fuja ati nyuma ndabyumva abakinnyi babakinyigira ngo aho ngaho no muri no video ya mbere nabonye Mzee Fuja ibonye rwa tubyari marabivuga harimo na ruvu nawe bivuga baravuga bati turananiwe birumvikana turananiwe Abdul ati rasaba kunywa amazi cyane n'umuntu akaruhuka kuko na masaha hafi 28 n'abakinnyi bataryamye kuva ku munsi weje ubwa masaha nkaya ngaya bari bavuye mu myitozo jo Rayon Sports yakoze imyitozo hafi ya masaha 2 ita ijya ku kibuga cy'indege bava ku kibuga cy'indege turaza Addis Ababa tuhamara amasaha atari menshi kuko ari nk'amasaha 2 n'igice turazamuka tujya i Cairo niho twatinze rwa yari escale igira ku masaha hafi 5 n'igice 6 kugera mu rukerera tuhasanga abantu bo kuri embassy y'u Rwanda abantu bo kuri embassy y'u Rwanda rero baza kuza kuba bafata ekipe aho ngaho baganiriza abantu ariko nta kindi kinini kuko burya ufite scar munsi y'amasaha 7 ntabwo ushobora gupfa kubona hotel ntabwo kompanyi y'indege yagwa hotel iyo scar rero barayikora ku kibuga cy'indege bamaze kuyikora turategereza abakinnyi bagerageza delegation kubafata neza kubagurira icyuma shoboye cyaba icyo kurya abanywa amazi menshi ababishoboye anywa agakawa kugira ngo wenda be gusinzira abandi na aeroporo nziza y'i Cairo barirehengeka hano baruhukaho gatoya kuko twagomba kwica dukora ako kanya test sorry twagomba kwica dukora check-in irakorwa rero indege irahaguruka mu gitondo ubwo mwebwe mwari mukiri mu masaha y'isambiri byari 3 z'i Cairo twita tuzanga rero Bengazi urumva rero yuko n'urugendo rugoye n'urugendo wavuga yuko cyane wenda nabwo navuga ngo uragoye cyane ariko harimo umunaniro urumva amasaha 28 birumvikana ataruhutse ngo abe yaryama ntabwo umunaniro ushobora kuba wabura ariko yaba delegation abakinnyi abatoza abayobozi babo n'abafana baherekeje Rayon Sports kuko delegation yose turi abantu 43 navuga yuko bose bameze neza. Wena tugana ku musozo umukino urahari twagiye tubona byinshi haravugwa byinshi umukino makuru mufite mugeza aho ngaho kwa gatanu turaho umukino uraterwa umukino urahari kuko ibi byose barimo hano ndabona abantu basa nkaho bari muri abo muri ekipe wenda ubwo na federation ya hangaha yari ngiya umukino urahari Rayon Sports iki kintu tugeze Addis Ababa nibwo twatangiye kubibona ko icyo kibazo gihari umuntu yakwibuka kuko ibyabaye ahangaha muri Libya ibyo bahuye na byangaha muri kano gacafi na Bengazi ntabwo ari Bengazi mu mujyi ariko ni hafi yaho umuntu izo mpungengera zigira kuko imibare naho zinsoma mperuka nabonaga ari abantu barenga 5,000 bamaze kwitaba Imana ni abantu benshi gusa mu buryo buri officiel uretse ko ekipe twe twabonye yandika na negereye umutoza Zarifani niwe ubasha gusoma icyarabu no kucyumva ambwira yuko icyo abona banditse kuri Facebook ya ekipe nuko basabye ko umukino wakwimurwa ariko mu buryo buri official perezida wa ekipe yandikiye CAF birumvikana asisinga n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports asaba ko hazabaho umunota wo kwibuka inzirakarengane zaguye muri ibi biza biheruka kushegeza iki gihugu cya Libya iyo niyo yari message officiel mugabayozi wa Rayon Sports barategereza tugira i Cairo ubwo muri icyo gihe cy'ijoro camarade secretary general Ferdofa yaragerageje gukontakta abayobozi ba Rayon Sports ariko n'ibyakunda twari turi mu ndege abantu bagira impungenge bati si umukino wa wasubiswe biraza kugenda gute ntabwo tubizi gusa mu rukerera mwebwe ubwo byari mu masaha 10 nibwo haje email ya CAF imenyesha Rayon Sports yuko inama itegura umukino pre-match meeting iri ku munsi w'ejo ikaba izabera kuri hoteli yitwa Berenice Suarez Hotel irahangaha Bengazi tuvuga rero ubwo arimo kutwereka ko hari inama itegura umukino ubanza umukino uhari nta retro official yari ya CAF yari igeze iza
umuyobozi wa Rayon Sports ngira ngo hari na interview na ohereje sinzi namwe abashije wenda kuyumvisha abakunzi ikipe ya Rayon Sports yavuze ati bwo nakundi no gukomeza urugendo tukagira Bengazi kuko naho nuko byashoboka ko Rayon Sports yakata ntabwo yari gusohoka mu kibuga cy'indege idafite visa zinjiza mu Misiri ntabwo byari gukundi cyashobokaga nubundi cyarukuze ikagira nga Bengazi ubwo umukino ni utandaba ikaba yazakata nyine kwa gatandatu igasubira i Kigali so ubwo rero mukuza nta yindi lettre officielle ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bigeze bubona ibumenyesha yuko uyu mukino wo kuri wa gatanu waba wasubitswe kugira nga rero urebye abenshi anga nuko nabonye bivugira icyarabu cyonyine ariko urebye bisa nkaho nabo muri ekipe nabo wenda muri federasiyo y'umupira w'amaguru ubwo nuko ngo kwitutekereza ntawigeze avuga ko match dari cyangwa yibaza ati kuri Rayon Sports ije dusanze bayiteguriye BC niyo mashusho naboherezaga mu kanya yego twabonye muri BC BC giye guhaguruka tujye kuri hotel urumva rero yuko biragaragara ko match irahari kandi abonaga n'abantu bake baranga kuri aeroport bagenda berekana bati cyo bitatu murabirya cyangwa se bati cyo bibiri kubusa ubwo byo bizasobanurwa n'ikibuga kuko nanone ku rundi ruhande abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bose bari tayari navugaga abantu 43 ariko hari abakinnyi babiri b'abarundi marezo mabaje badafite morale kuko ekipe y'igihugu yabo yaraye isezerewe akaba ari Emane se na Aruna Musa Majariwa bo ntago baragera ahangaha baraza kugera hano ku munsi w'ejo ngo amasaha n'aya ngaya Rayon Sports igere ahangaha bakaba rero bahagurutse igaruwa mu gitondo hari umugabo w'umunyarwanda secretary general wa Rayon Sports yabwiye ko ari kubafasha witwa Ben uba hari ya Idwara akaba yarabashakiye amatike ku buryo bahita bakonekta bakita bazi Cairo bavuye Idwara then bakazafata indege ubwo mu rukerera ku munsi w'ejo nabo nk'uko Rayon Sports abigenje bagasanga bagenzi babo ahangaha ubwo ari nabwo bazaba bakora n'imyitozo iri officiel ku kibuga bazakiriraho umukino so urebye rero navuga ko so far niyo makuru arimo ahangaha mu ekipe ya Rayon Sports marari rahari abakinnyi baravuga ko nta kibazo nta ufite ikibazo cy'uburwayi kereka Yosef wasigaye i Kigali kubera imvune yagize ku mukino w'ikipe ya Kiyovu Sport kwa gatanu icyumweru gishize abandi bose bameze neza ku buryo numva ko umukino nta gisibye umukino uzaba kuri uyu wa gatanu ku isaha isambiri z'ijoro ahubwo turabwire n'abantu igikondo bazaye bari tayari baze kureba ino match ya Rayon Sports n'ikipe ya Al Hilal Bengazi ari nako kandi no kuri radio uyu mukino tuzawubagezaho nanashimye na profite mu kanya utaza kungendana nashimiye cyane Sportsland iduka rya siporo n'aba sportif kwa Omari bakurisha ibikoresho bya siporo n'abakunzi ba Rayon Sports banacu bakabona na jezi za Rayon Sports Sportsland bafashije kugira ngo mbe ndahangaha nimero yabo urayizi ni 0788 73 72 72 ushaka ibikoresho bya siporo shule kandi umuntu ushaka amakaro meza muri Laguruar Trading Limited bafite amakaro meza kabisa yo kubakisha inzu yawe kabisa neza ahuba hakaba hasa neza aho ngaho ku gisozi mu gakiriro ubwo naho ndumva yuko abantu bagenda bakabagana n'abandi bantu ku giti cyabo ariko by'umwihariko ariko ngomba nshimira abo ngabo bo hanze babafashije umuntu kugira ngo agere hano ariko uruhare runini mbere na mbere n'urwa BNBFM umwezi batanze byinshi kugira ngo abanyarwanda babashe kuba abadukurikira bakurikira uno mukino umuntu ari kuri tele ndetse n'ayo makuru abe yabagezaho so sidike rero ndumva ari ibyo ngibyo na shehe none numvaga mvugisha sinzi ndi muri kumwe muri studio David turi kumwe na Jado nawe turi kumwe umukino ufa ko abasuhuriza cyane na David ubwo ndumva ari ibyo ngibyo naba mbabwiye ni ibyo ngibyo imodoka irabihagurutsanga Reka tukureke jarike birumvikana murananiwe mu ruhuko ibindi wenda tuzabigarukaho ku munsi wejo mwamaze kuruhuka mwamenye n'izindi information zirenze Murakoze cyane Cedric Murakoze Arakoze cyane rero Jean Furus byinshi nta bisobanuye se ariko information nkunzemo cyane ni nabo bakinyo b'abarundi bari ngo bafashe kugira ngo bazaconnecting babasange muri Bengazi barako turi kuvuga ko bakinyi babiri bishoboka ko babanza mu kibuga urande rwa Rayon Sports ikindi urumva ko rugendo so far so good abibazo biri mu rugendo uyu muyobozi wa delegation akaba na president wa equipe Jean Fidèle ari muri delegation ikindi bafite na chance buryo umutoza w'umwarabu interpretation buriya biramworohera ya cyane wabonye ya baruwa communication ari bishobora kubafasha byinshi ariko bari banabyiteguye harimo na interpreter bari bateguye
so kuri rero kugaruka udakinye urumva ntibirimo Rayon Sports biragaragara ko match irahari ya match irahari bagomba kwitegura n'abavuga yuko attention na mind game ishobora kuba yazamo ku ruhande rw'abanyaribia batangire kubacira bugihirayiro gutyo David ano makipe mu barabakona gukora izino strategy kaba yabashira mu gihirayiro mukaza ntekereza ko bafite ibibazo byinshi ibyo ntago biku position barimira bagoye nabo abagoye kubera ko na wifuza gukina muri condition nk'izo ngizo barimo ariko nubundi ibyago biraha bari ku buzima bugakomeza kundi ruhande changement basabye sinzi niba kafiri bupfe kubemerera kubera ko wenda ni igihugu cyagize ibyago ariko uwo mujyi ntekereza ko nta iyo biza kuba umuyaga waraciyemo n'ibikorwa remezo byayo byari kwangirika wenda bikandagira ni igice gito cyaho ubwo rero bashobora gukomeza umukino gusa ariko ibintu byose birahinduka kuko tutanibagiye ko nakafu buryo ibireba buryo ni kibazo gishobora kuvuka umukino ramutse wegejwe iyo so byose rero barabitekereza so umukino waba niba nta kindi kibazo cyongiye kuvuka hariya bari babonye rero ibaruwa ngo jari kabivugaga y'inama imbere y'umukino bababwira ko gahunda zimeze ni kigaragaza yuko wenda na komiseri kuko ino baruwa yoherezwa na komiseri ni komiseri w'umukino yohereza akayohereza ama equipe kababwira ko inama izabera nibizaganirwa kumvikana aba majezi n'ibindi nandi mategeko ariko kafu ntago yari yasubizira equipe ntago kafu yari yasubira ngo jada bivuga kafu niyo yonyine ifite uburenganzira bwo kuba yasubika match ububasha ibi byo biraza komiseri akohereza zino ino sirikirere agatumira ama equipe ariko kafu nifite ubwo burenganzira cyangwa ubwo bashira mu muyobozi wa Rayon Sports tukamwumva yavugaga bari bari reka tumwumve kuko yavuganiye na Jarik bari i Cairo muri rusange Fidel umuyobozi wa Rayon Sports nawe uhagarariye delegation birumvikana yabo bantu bose 43 bagomba kuba bari i Benghazi kuri uyu wa gatanu reka tumwumve icyo baganiriye mu gitondo cy'uyu munsi murakoze nabwira abanyarwanda ko kugeza ubu rugendo rwagenze neza Kigali kubera imvura yaguye twakiriwe iminota mikeya ariko twahagurutse neza twageze Addis-Abeba neza ndetse tugera hano amahoro ubu mu masaha abiri turaza guhaguruka hano i Cairo tujya i Benghazi kugeza ubu rero urugendo rwagenze neza turumva umukino uzaba kuko niba federation ekipe tuzakina bategura inama itegura umukino izaba kuri 14 kandi tuyibonye aka kanya ni uko iyo match izaba n'ikindi niba badusaba basaba ko hazaba umunota umwe wo kwibuka abo bantu ni uko uzaba hagati imbere y'uko umukino utangira ibyo rero twebwe tudafata ko umukino uzaba bitewe n'ayo makuru tugenda tubona bari bari Cairo rero birumvikana birasa nk'ibyo Jean Luc yasobanuraga birumvikana ko bo kuri bo erega nta n'ikindi kuri Rayon Sports cya Sheke yakora n'ukuguma muri mode ya match of course n'ukuguma muri ba ya match icyaba cyaba ariko yo ikagumamo ikagumamo birumvikana kandi kaba yana kuko yo ubona ko no gutangira urugendo nk'uko nguko kare bamaze kugera yo kuwa gatatu match ni kuwa gatanu n'icyaba cyose babona n'uburyo bagikemura ikibazo cyari cyo cyose so bamaze kugera yo rero muri rusange niyo information nabonye n'abakunzi ba Rayon Sports benshi bavuga ko barabyishimiye cyane ni intambwe deja ku rugendo kuba wagezeyo ya nibyo ngibyo rero kuri Rayon Sports umukino ni kuwa gatanu ubwo jado ni ukwitegura no kubwira abantu ku gikondo rero bagomba kuhagera ku isaha y'isatatu turaza gusaba buriya ababishinzwe mu kanya ntuza ticket d'entrée bazishyire muri system naho ibyo twe ku ruhande rwacu ibyo gutangira kwitegura kugeza abantu match izo ni inshingano
izo nishingano izo zibari rendez-vous international abantu ba abantu bose babategereje tugomba rero tugomba rwose tugomba ihuriro nihuro buriya ni nikikondo ahubwo sozo simwe muziki arab ahubwo mudusabire nayo irimere nayo itworohereza imbere itworohereza imbere ya yanga umuntu azatangira icyo gihe bikomereza icyari nayo tu iceho dusabire rwose arimere kese biciro abayibishyize hanze ani biciro rwa nyonga VIP David wagarukaga ejo ni note ya 50 nta bya VIP ni VIP note ya 50 regira 25 ahasigaye hose ni note 10,000 yego yego abantu bari serie ariko nta kibazo kirimo n'ukuvuga ngo bano bantu benterprete uko umupiri wabo meze cyo ni cyambere mwebwe ahubwo nuko muri shoke par rapport ibyo mutamenye hari ibintu bitatu mbona muri iki giciro icyambere nicyo David avuze interpretation y'igiciro cyo ndeka rero nkubwire icyakabiri ndimo mbonamo ahangaha ni umuntu par rapport ya cost y'icyo biriwe bimusaba gutegura iyo match icyari matanga ikindi cyagatatu kinakomeye cyane hari namuvuye kudekuraje abanyatanzania kuko bafite iyo reka nkubwize jeje nabajije umwe mu banyarwanda uri hafi ya bo bifuzaga ko match kwinjira bashyira amadolari 100 sawa iki amadolari 100 umushirishere abwira ngo iki abantu muri Ferwafa umushirishere uri kumwe n'abati byo ntibishoboka mu Rwanda ntibicu nta nubwo birabaho nguru nise ngo amadolari 100 abantu ntibayabona si matches barabwira ati ntibishoboka bagenda bagabanya bagwa hari ku madolari hafi 10 erega kimwe mu bitugonga VIP amadolari 50 she kimwe mu bitugonga mu binatugoye no mu Rwanda ni imyumvire yacu kuri football iraciriritse babagira ati boriya amadolari 2,200 ntabyo baho kwinjira match sidik iki kintu abari cyo mu konta ho ibindi mwe kubiganira icyo je ndavuze ibibazo byacu bibaho biri mu mutwe wacu imyumvire yacu ya football iraciriritse cyane cyane ariko sibyo sindi buvuge ko tukize cyane mu mufuko ariko ubukene bwa mbere ni mu mutwe imyumvire she hano hanze muri uyu mujyi wa Kigali sorry to say so nzabavandimwe muri ya masaha ya sasawe yashyizwe ahangaha biteguye kuwa gatanu kuwa gatandatu kukugurira icupa nziza cyane nta n'ikibazo bafite turabyumvikana zabo nziza z'ibihumbi 163,000 icupa imwe yabo ijyanye n'urwo rwego bakayisangira n'inshuti n'abavandimwe babo bakitahira mu mutuzo nta kibazo na kimwe ariko uramutse wabwiye uti APR Rayon Sport VIP ni ibihumbi 50,000 watakubwira ngo naho mubigejeje naho mubigejeje ku ruhande rumwe barumirwa ikindi cyakabiri namwe muba muri sport yego muraciriritse ku rwego rwaho ibyanyu bitagomba kubahenda thank you so much akantu ndeba cyane ni muri giseseka no Amugise se barabishaje bari birabari. Amugise se ki 10 n'igice. Mwebwe reka mbabwize ukuri. Reka mbabwize ukuri mwebwe. Mwe kujya mu bifata mu buryo buri runaka. Mbere yuko ureba kino giciro. Byubanze uzenguruka karere kose umenye bishyura bate. Numara kumenya ayo makuru wikompare namwe. Sibyo. Numara kwikompara namwe hano mu Rwanda noneho uwibaza ikibazo kimwe she ni we mukenenya kujya mu karere gusa icyo nemera ni kimwe akarere almost pourcentage nini bari hejuru mu myumvire kuturusha icyo kintu kirakomeye kubera iki reka nkubwire CD bituruka no ku muco wo kugira responsibility sibyo kandi uwo muco n'abantu barawugera ndaguha urugero ndaguha nihuta cyane ingero eshatu umuhanda nifuza amatara y'uruyange awutatse
uko nifuza umujyi wa Kigali bumeze n'ibiki byose iyo shusho ntawe utayifite nk'umunyarwanda ukunda igihugu cye sibyo ariko sinshaka gutekereza cyane kuho biri buze kuva kugira ngo bikorwe